Tubahaye ikaze kuri Hospitality TV, tubashimira kuba mudukurikira. Ngiye kubereka uko wakora fish cake. Bya bintu bisigara ku mafi, twa tuntu tugenda dusigara tw'utuvunguvungu ku mafi, utuntu wagiye utiriminga kuri file z'ifi, ntago ukwiye kutujugunya, ahubwo ugomba kutubyaza umusaruro. Kurikira nkwereke uburyo watubyaza umusaruro, dugira ibyo bita zero waste mu gikoni. Urafata ibirayi ubinombe, urafata ibirayi bitogose cyangwa se ubyotse mu ifuru, nibimara gushya ubinombe, hanyuma ufashe twa tuvunguvungu cyangwa se udusigazwa twagiye dusigara ku mafi, utwo ugenda utiriminga kuri file, utubize gato cyangwa se udusitiminge, hanyuma nurangiza uducopinge. Mu gucopinga ujye ugenda ureba ko harimo amahwa, uyavanemo. Hanyuma numara gucopinga udushyire ku ruhande, ucopinge udutunguru, ucopinge twa rosemary n'utundi turungo, hanyuma byose nurangiza ubikusanyirize muri bolo. Ufate bya birayi bishyire muri bolo, ushyiremo ya mafi wacopinze, nurangiza ushyiremo rix, ibitunguru, ushyiremo na twa rosemary wacopinze, ushyiremo na coriander wacopinze, hanyuma nurangiza byose kubishyiramo, ushyiremo n'akunyu na ka white pepper, nurangiza ubivangavange. Hanyuma mu gihe uri kubivangavanga kugira ngo byivange neza bize kuba bind neza, ushyiremo n'igi. Ufata igi ushyiremo, kubita igi, nurangiza kurikubita urishyiremo uvangavange. Uramutse utarya amagi wabirekera kuriya n'ubundi nta kibazo, ariko igi rigufasha gutuma biba byegerana neza, bikegerana bikaba bind. Hanyuma ushyiremo umunyu, ushyiremo na pepper for taste, kugira ngo bize kuba biryoshye neza. Ahangaha washyiramo ikirungo ushaka, ariko twebwe twakoresheje salt and pepper, ko tuba twanga gushyiramo flavors nyinshi zitandukanye, kuko abantu benshi ntago bakunda flavors nyinshi. Hanyuma nurangiza ubonye bitari kuri consistency nziza, washyiramo bread crumbs. Ushobora kongeramo bread crumbs kugira ngo bibe bikomeye, uze kubona uko ubifata. Hanyuma rero ufate bolo utereho agafarini, nurangiza utangire ubumbe za fish cake. Uburyo bwa mbere ni ukubumba ukoresheje intoki gutya, ukagaforuma neza kakaba gafite shape nziza. Ubu ni uburyo bwa mbere, kakamera neza gutya rwose, urabona ko kabumbye neza. Warangiza ukakanyuza muri bread crumbs, wamara kukanyuza muri bread crumbs ukongera ukakaringaniza neza, hanyuma ukagashyira ku ruhande. Kire ku ruhande, urabona ko kameze neza. Ahangaha mbibutse ko izi fish cake urazikora ukazisavingana na dipping sauce. Dipping sauce ushobora gukoresha romesco sauce, ushobora gukoresha 1000 Island sauce, ushobora gukoresha tata sauce, ushobora gukoresha aioli sauce, cyangwa se ugakoresha mayonnaise, kugira ngo ujye ukozamo hanyuma urye wumve biraryoshye. Muzi akamaro k'isosi, abesha abatakazi bajye muri comment bambaze. Uburyo bwa kabiri ushobora kubumbamo izi fish cake ni ugufata cookie cutter ifite size wowe ushaka wifuza, ukarambikamo, ugashyiramo, warangiza ugafata ikiyiko ukaringaniza neza.
iyi cookie cutter igufasha kuguha forume ya fish cake ushaka. Ushaka inini, ushaka iringaniye, ushaka ntoya cyane, ukoresha cookie cutter nyine ifite iyo size wowe wifuza. Urabona ko gahise kavamo kameze neza cyane. Hanyuma nako kagafata ukakajyana muri bread crumbs ukakagaraguramo, warangiza ukakarambika hariya hamwe n'izindi. Urabona ko kameze neza. Ukongera gutyo gutyo kugeza igihe uragerera ku mubare wowe washatse gukora w'amafish cake, ukazikora neza. Mbibutse abatarakora subscribe kuri iyi channel ya Hospitality muyikore. Uyu ni wo mwanya wo kuyikora kugira ngo mudutere courage ndetse mudutere inkunga. Hanyuma dukomezanye urugendo kuri Hospitality TV. Dufite intego yo kugenda tubagezaho utuntu twiza, utuntu twinshi tugiye dutandukanye mu bijyanye no guteka, dutumira abantu babaha interview ndetse duteka ibintu bitandukanye mu buryo buri kinyamwuga. Urabona ko fish cake zacu tumaze kuziha forume zimeze neza. Mbibutse ko ari ikirayi utogosa ukakivanga n'ibitunguru bicopinze, ugashyiramo twa rosemary, ugashyiramo coriander, ugashyiramo igi, hanyuma ugafata bya bisigazwa by'amafi tugenda dutriminga ku mafire. Uzi ko ugiye guteka ifi y'ifire uyiringaniza neza, biri ugenda ukuraho ntukabijugunye, jya ubibyaza umusaruro kugira ngo tugire ibyo bita zero waste mu gikoni. Hari isomo bita zero waste, nzaribigisha neza, akantu kose ukabyaza umusaruro. Na biriya birayi ushobora gukoresha bya bindi wagiye utiriminga ku mafiriti uri gukata ifiriti. Hanyuma nurangiza za ntuza zimaze kuboneka, umaze kuziforuma neza, izi fish cake ufate butter ushyire ku ipanu ishyushye. Hanyuma butter nimara gushonga itarashyuha cyane, urambikemo za fish cake zawe, ukorere ku muriro uringaniye kugira ngo bitaza gushirira. Ukorere ku muriro uringaniye, ujye ucugusa ipanu kugira ngo bidafata hasi. Nurangiza nihashira nk'iminota 3, uhindure witonze delicately. Uhindure carefully. Urabona ko guhindura bisaba kwitonda kugira ngo utayi-breakinga down. Urabona ko zimeze neza. Ukomeze uziteke ku muriro uringaniye, utazirukansa cyane, ugenda uhindura uko hashize umunota, uhindura. Urabona ko zimaze gushya uri ruriya ruhande rwo hejuru. Kuziteka ku muriro muke ni byiza cyane kubera ko iyo ukoresheje umuriro mwinshi zirababuka zigahita zishirira zidahiye. Hanyuma ufate akaboro wasizemo igipapuro uzarurireho. Izimaze gushya ujye ugenda uzarura. Akamaro ka kiriya gipapuro nababwiye ko ari ako gukamura mwariya mavuta kugira ngo uze kuzisavinga zimeze neza zumutse. Ugenda uzarura urambika kuri cya gipapuro, warura urambika ku gipapuro. Hanyuma ikisigaye ahangaha ni ukuzisavinga. Urafata isahani yawe ushyireho dipping sauce, umanze uzisasire na dipping sauce. Twebwe tugiye gukoresha mayonnaise. Urafata mayonnaise iri homemade mayonnaise. Urabona ko iyi mayonnaise twakoze imeze neza cyane. Nurangiza uyishyiremo hagati mu isahani, ufata ikiyiko nyine uyihe forume nk'umushefu. Hanyuma ushatse wasavinga fish cake imwe cyangwa ebyiri, cyangwa ugasavinga 3, byaterwa na portion wowe ushaka gusavinga. Urabona ko izi fish cake zisa neza, zimeze neza, ziraryoshye. Numara kurambikaho fish cake hejuru ya dipping sauce, no ku ruhande ushyireho indi dipping sauce. Ubwo ni mayonnaise ndi kuvuga twakoresheje.
hanyuma ya dipping sauce uyihe forume, ushyiraho aka design. Uku ntago bihagije, urashakisha uburyo ushyiramo ibara kugira ngo bise neza, no hejuru ushyireho ka dipping sauce ko kuganishinga nyine garnishing. Urabona ko birimo biragenda bisa neza, igisigaye no gushyiraho utubara dutandukanye. Dushyizeho ibara riri green chopped herbs, hariya ni coriander cyangwa se parsley ugomba gukoresha kuko zipeyaringa neza n'amafi. Coriander, parsley zipeyaringa neza cyane ku mafi. Hanyuma biriya ntibihagije, washaka n'irindi bara rifite ibara riri red, ushyiraho wedges z'itomati, ibyo bita tomato wedges, ugashyiraho. Hanyuma warangiza ugasavingana n'indimu. Ahangaha wafata indimu nazo ukazikatamo wedges ugasavingana, kugira ngo uraza kurya izi fish cake ajya akamuriraho indimu nabyo bipeyaringa neza. Iyo tuvuze gupeyaringa ubwo ni ukuvuga ngo birajyana. Indimu ijyana n'ibintu bikozwe mu mafi cyane, n'ibintu bikozwe cyangwa se ibindi bintu byo mu nyanja, ibyo twita seafood, za calamari, za prawns, za squid, za crab, za lobster, za crayfish, mussels n'ibindi, ibyo bita mure n'ibindi. Turabashimiye cyane kuba mwadukurikiye kuri Hospitality TV. Mukore subscribe please, ntugende udakoze subscribe please. Unasharinga no mavideo, dutere courage zo gukomeza gukora amavideo menshi agiye atandukanye. Ubundi turahari ku bwanyu, turaje tubagezaho amavideo atwigisha guteka kinyamwuga. Naho muri video y'ubutaha mwari kumwe na Chef Teacher Fabien.